Kanongere ngo ikaze mu kunsi wa Kigali Rio News ntibisa gaciro ku mwanya ufata ukadukurikira rero niba ari ubwa mbere dukurikira ya munsi wa video kore subscribe maze dukomeze kugenda tubara gatanu kuri gatanu mu makuru biganira tukugezaho byibanda ku myitagaduro rero ku uyu mwanya tugiye kuganira cyakuvuga kuri collabo eshanu z'abahanzi nyarwanda n'ibyamamare byo hanze zabaye amateka kabari korapo twari tuzi ko zizaza tukaba twarazitegereje ntituzibone rero muhazi kugira abashe kwamamara cyabashe kumenyekana asabwa kuba afite amafaranga nicyo gishoro kandi akaba afite n'impano gusa kandi umuziki ni kimwe mu bintu bikunzwe n'abantu ku isi kuko nibura 54% by'abatuye umubumbe bumva umuziki umuhanzi ukora umuziki biba byiziyo awaguriye mahanga mu Rwanda ari abahanzi bari bafitanye collab n'abahanzi bo hanze y'u Rwanda bibyamamara ariko byahereye mu magambo umuziki nyarwanda usanga uri kugenda uzamuka ariko biracyagoye cyane kugira ngo bifate ku ruhando cyangwa bagere ku ruhando mpuzamahanga u Rwanda ruratandukanye n'ibindi bihugu bifite umuziki wateye imbere aha twavugamo nka Nigeria Ghana Afrika y'Epfo Tanzania kuko bo bakomeje kwagura umuziki wabo ku ruhando mpuzamahanga iyo umuhanzi akoranye indirimbo n'icyamamare cyo muri Afrika aha twavugamo nk'abahazi nka Davido, Tekno, Wizkid ndetse n'abandi bagiye batandukanye nibura umuhanzi yunguka abandi bafana cyangwa abandi bantu bamumenya bagera kuri miliyoni ebyiri kuko uyu muhanzi agerageza kumukorera share cyangwa se gusangiza indirimbo cyangwa igihangano yakoranye n'uyu muhanzi ku mbuga nkoranyambaga ibi bishobora kuzamura cyangwa kongera abafana b'uyu muhanzi wakoranye indirimbo n'icyamamare nka Wizkid, Davido ndetse n'abandi bagiye batandukanye bamamaye muri Afrika gusa kuri uyu mwanya tugiye kugaruka kuba hanze bo mu Rwanda byavuzwe ko bafitanye imishinga y'indirimbo n'abahanzi bakomeye ariko amaso akaba yarahize mu kirere ndetse n'abanyarwanda bakunda umuziki kizere cyarayuyutse rero muri aba bahanzi harimo batangazaga ko kubona cyangwa kubona ubushobozi bwo gukorana n'abariya bahanzi bo mu mahanga biba bigoranye rero ku mwanya wa mbere wa collab twategereje ntitubone tugiye kuvuga kuri Dream Boys aho bari bafitanye umushinga na Ed Kenzo rero nkwibutsa ko Dream Boys ni itsinda rimaze igihe gito risenyutse ryari rigizwe na Platini ndetse na TMC mu myaka ya za 2012 ryari itsinda rihanganye cyane na Urban Boys rero hakaba hashize imyaka igera kuri 6 abakunzi ba muzika biteze indirimbo yabo na ndetse na Ed Kenzo yitwa Impano iyo ndirimbo ikaba byaravugwaga ko yakozwe ariko birangira itagiye ahagaragara gusa Dream Boys nkwibutse ko yigeze gukorana indirimbo na Ed Kenzo yitwa No One Like You indirimbo ikaba yarabiciye bigacika ikaba yarakunzwe cyane ariko yavugwaga ko bakoze yindi yitwa Impano ikaba yarabaye umukane ku mwanya wa kabiri tugiye kuvuga ku ndirimbo yavugwaga ko yakoranye Rafiki yakoranye na P-Square ndetse na Jose Chameleone mu mwaka wa 2009 umuhanzi Rafiki yari igikomerezwa muri muzika nyarwanda mu njyana ya Coga ari nayo wayizanye icyo gihe byavuzwe ko yari afitanye indirimbo na Dr. Jose Chameleone wakunzwe cyane muri Afrika yose abenshi bumvise ko iyi ndirimbo ye izaba ari nziza cyane dore ko amakuru yari ahari avuga ko Rafiki yakoranye na Chameleone iyi ndirimbo yitwa Dusenge iyi ndirimbo abakuzi ba muzika barayibuze ubwo imyaka igiye kugera ku myaka 10 iyi ndirimbo tutayibonye ibi nabyo byabaye nk'inzozi dore ko umubano wa Rafiki ndetse na Chameleone warangiye ubwo Rafiki yari agiye muri Uganda kuririmba ahageze Chameleone aramubuza Rafiki icyo gihagaruka i Kigali ataririmbye ku ruhande rwe na Piswe yo ubwo aba bahanzi bagize itsinda rya Piswe yabataramiraga mu Rwanda bemereye kolabora Rafiki inyiteguro yo gukora indirimbo yageze kure maze bahindura gahunda bemeza ko bazakora indirimbo mu gihugu cya Kenya
Rafiki mu mwaka 2018 yatangaje ko biba binagoye ko umuhanzi wo mu Rwanda yabona ubushobozi bw'amatike y'indege ngo agiye Lagos gukurikirana imishinga y'indirimbo. Ubwo naho byaragiriye biba bibaye inzozi. Ku mwanya wa gatatu tugiye kuvuga kuri Knowless ndetse na Chameleone. Muri 2013 nibwo Knowless yerekeje muri Uganda ubwo yatumirwaga mu gitaramo cyiswe Rwanda Night. Iki gitaramo yaragikoze neza maze amakuru avuga ko yanakoranye indirimbo na Chameleone. Knowless icyo gihe yavuze ko iyo ndirimbo ye na Chameleone yaragiye ndetse bazayiririmba ku munsi wo kumurika album ye ubwo ni undiwe. Yagiye hanze muri Gashyantare 2013 kuva icyo gihe kugeza ubu iyi ndirimbo yaburiwe irengero ntabwo yigeze isohoka. Naho ku mwanya wa kane twavuga indirimbo Jay Polly ndetse na Davido bavugaga ko bazashyira hanze hashize imyaka igera kuri ibiri abakunzi ba muzika biteguye indirimbo. Mu ijoro ryo ku wa gatatu werurwa umwaka 2018 bitabiriye igitaramo cyabereye kuri stade cyangwa kuri parking ya stade Amahoro cyari kimo icyamamare Davido cyabereye Remera mu mujyi wa Kigali. Mu bitaramo uyu muhanzi Davido yari arimo byitwa Fat Billionaire's Tour cyazengurutse Afurika. Abahavuye bamenya amakuru yuko Davido agiye gukora indirimbo na Jay Polly. Davido ubwo yari ari ku rubyiniro yagaragaje ko Jay Polly ari nk'umwe mu bahanzi akunda mu Rwanda maze anamwemera gukora iyi ndirimbo. Jay Polly yatangarije itangazamakuru ko iyi ndirimbo izaba yitwa Money. Barangije kuyikora mu buryo bw'amajwi gusa kugeza amagingo ya abakunzi b'umuziki bamaze kuyitakariza icyizere ntibakitegereje ko yasohoka kuko hashize igihe kinini bayitegereje. Rero ku bwanya wa gatanu twavuga indirimbo Medi ndetse na Patrick King byavugaga ko bazakora mu kwakira muri 2019 nibwo umuhanzi w'icyamamare muri Nigeria yari ari mu Rwanda yitabira inama nyafurika y'urubyiruko izwi nka Youth Connect Africa yabaga ku nshuro ya gatatu. Icyo gihe yanahishuye ko ari gukorana indirimbo na Medi kubera urukundo akunda abahanzi nyarwanda. Kuva icyo gihe kugeza amagingo ayo iyi ndirimbo ntirasohoka. Rero ahanini gupfa kw'imishinga y'indirimbo biterwa n'impamvu zitandukanye harimo iby'abahanzi bakomeye basaba abagenzi babo bo mu Rwanda bikarangira bacitse intege aharimo ndetse n'amatike y'indege za hato na hato no kujya kurara muri hoteli ndetse n'amastudio akomeye umuhanzi nyarwanda usanga bimugora kandi abona ko byamuteza ibibazo kubona cyangwa kwishyura iyo fatire bitoroshye. Rero ngayo nguko n'icyo twagarukaga kuri collab eshanu zitwategereje z'abahanzi b'abanyarwanda ndetse n'abuhanzi b'ibyamamare tukaba tutarigeze tuzibona. Rero ndagusaba niba ari ubwa mbere dukurikiye reba munsi ya video ukore subscribe maze dukomeze kugenda tubana mu makuru ibiganiro bigenda bitandukanye bigira kuri Kigali Yo News. Ndagusaba rero ko wakora subscribe niba ari ubwa mbere kugira ngo tuzakomeze kugenda tubara. Komeze kugira ibihe byiza turabakunda cyane.